iswime iramanuka yikubita hasi ankubitira imbere y'abana nambaye ubusa arankubita mu mbere y'abakozi arankubita ankura muri salo njyana mu cyumba arankubita mu cyumba ubone ko abakozi bagenda barira ngo wamubabariye ndi hasi nambaye ubusa. Inshuti bakunzi ba Afrimax TV turabasuje mu izina rya Yesu. Amahoro y'Imana abane namwe. Kuri uyu munsi Afrimax TV twagize umugisha wo gusura umwe mu bakozi b'Imana. Imana iri gukoresha ibikomeye. Imana yamucishije mu bikomeye kugira ngo nawe azakomeze abandi. Yego, nakoze cyane. Nitwa Pastor Grace Uwituze nkuko mubivuze koko ndi umukozi w'Imana. Nanjye mu gihe Imana impamagariyemo, nanjye mu gihe Imana intoranyije, nanjye ndi kwikorera. Biravuga ko Imana yaba yaragucishije mu bikomeye cyane kugira ngo nawe uzabashe gukomeza abandi. Tukaba twifuje ko wadusangiza ubuhamya bw'ubuzima bwawe wabayemo. Yego, maze kumenya neza ko hari ibintu byabaye kuri Abrahamu. Imana iramutoranya, iramuhamagara, imutegeka ndetse no kuva iwabo. Nanjye rero ni muri ubwo buryo nari mfite urugo, nanjye irantoranya mu Isilamu, yemera ko mpava kugira ngo mbone uko nyikorera nkuko no kubatubanjiriza byagendaga. Ubundi watuguye kuri pasiteri muri itorero Byiringiro. Mukorera he? Hano muri Kimironko. Mukorera Kimironko. Umwanya n'uwawe rero watangira uduha ubuhamya bwawe kugira ngo tubashe gufasha abakurikiye Afrimax TV. Murakoze. Ubuhamya bwanjye buba mu byiciro bigiye bitandukanye, ariko ndagerageza kugira ngo byumvikane neza. Kugira ko hari icyiciro cya mbere cy'ubuzima bw'upfubyi umuntu aba yaranyuzemo, nanyuzemo njyewe. Jenoside irangiye nanyuze mu buzima bw'upfubyi ntari bubashe kuvugaho cyane, ariko kugira ngo abanyumva namwe barumva ko impfubyi ugasigara wenyine ni ibintu biba bitoroshye. Mwavugaga muri bangahe wanyu? Nasigaranye nabo mu mafamiye, njyewe usanga mpagaze njyenyine, ariko nasigaranye nabo mu mafamiye. Ni ukuvuga ko wabaye imfubyi ku babyeyi bombi? Yego. Mama wawe na papa wawe barapfuye. Hanyuma rero icyo nshaka gusa ubuzima bw'icyo gihe bw'upfubyi ntabwo ntibwari bunyoroheye. Igihe kiza kugera ndakura, inkumi yo gushaka. Bivuga ngo mu buzima bwa gipfubyi naho urumva nari narababayeho, nkibwira ko ahari wenda ninzashaka umugabo bizashira. Nahoraga mvuga uko biri kose, igihe nzashakira umugabo azambera mama, ambere data, ambere umubyeyi, ambere abavandimwe, ambere basaza, ambere bakuru banje. Nahoraga mbyumva ko igihe nzabonera umugabo azambera byose, akamara agahinda k'ubupfubyi kose nagize. Ibyo byiyumviro rero naho nahangaga amaso ko icyo gihe bizakunda, ntabwo ariko byangendekeye. Naje gushaka koko, nshaka umugabo tutari duhuje imyemerere, ariko ndamushaka ndavuga nti nta kundi, ndagenda nanjye musange njye kubaka urugo. Wowe wasengeraga muri iri dini? Icyo gihe urebye navuga ngo nta dini icyo gihe, navuga ngo rifatikana ari ndimo, ariko imyemerere yanjye yemeraga Yesu. Hari igihe umuntu aba atari yavuga ngo nanditswe muri ADPR, cyangwa se ngo nanditswe mu Katolika, cyangwa se ngo mu yandi, ariko imyemerere yawe n'ubundi usengera mu bemera Kristo. Bemera Yesu. Noneho icyo gihe rero nibwo nahise nshaka umusilamu. Maze gushaka umusilamu ndagenda turabana. Tumaze kubana mu maza ya mbere, nkigerayo ntago nahise nyibinyendekera neza,
nese ntangira guhura n'umubabaro bivuga ngo nkirwinjiramo nese ntangira guhura n'ibigeragezo byo muri urwo rugo. Arubwo ubwangu ibigeragezo wenda abadukurikiye bakagira ikibazo ati ni ibihe bigeragezo? Nibyo ashaka gusobanura. Ibyo bigeragezo nahuye nabyo twese tubana, ako kanya nahise ntangira kumva ko nasenga. Noneho ariko nkumva ko Kristo Yesu nyine ntazigera mureka. Nubwo nshatse umugabo icyatumye mushaka, urabona ubuzima bwa gipfubyi, urahura umukobwa nta hirya nta hino, nasaga nkaho ndimo ndatoroka ubuzima bwa gikobwa kugira ngo ahari ndeko nabona ubuzima bwiza, nka ya ntumbero nakuze mfite yo kuzavuga nti igihe nzashakira umugabo azambera byose. Hanyuma rero narahageze, ariko ntumva ko Kristo ngenda bigumana muri nge, ndavuga nubwo mucatse umugabo tuzabana dukundane, tubyara abana hungu nakobwa, nubaka umuryango nanjye uwo ntafite, nanjye ubashe kubaho, nanjye ubashe kuza ngira umuryango ntabashije kugira, nanjye nshibuke mbumuntu. Hanyuma rero ariko ndavuga inti uko biri kose Yesu nzi namenye, nakuze n'ubundi nubwo icyo gihe namushatse nta torero icyo gihe nabarizwagamo, ariko nakuze n'ubundi nsenga. Nakuze n'ubundi nsenga, nzi Kristo, nzi Yesu, nsenga bitewe naho banderaga babaga ari abantu b'abarokore, bivuga ngo nakuriye mu kirokore. Ariko mu gihe cyo kuba inkumi, igihe kigeze cyo kugira ngo nshake, ni ukuvuga ngo icyo gihe nise nshaka umusilamu. Hanyuma rero nagezeyo ndavuga nti sinzigera ndeka Yesu, nubwo ngiye muri Islamu ariko Yesu sinzamureka. Tushaka niyumvishamo ko ubwa nkunze nzagerayo, nyamara kugerayo agasenga mu Bayisilamu nanjye nkajya mu kirokore. Kuko najyaga mbona abantu mwarasenga mu barokore, undi agasenga mu badive, kandi ukabona barubatse urugo bimeze neza. Urabona iyo ugiye gushakana n'umusore cyangwa n'umugabo, ari igihe muganira buri wese akamenya imyemerere ya mugenzi we. Ese mwigeze muri kuganira nawe? Bivuga ngo mu Bayisilamu ho, niba yarambwiye ati ngwino mu Bayisilamu, tayari nkamwemerera tukagenda tukajya icyo gihe twafunze indowa, tukajya kubana, nkamuhindurira atari mwumva nari nemeye idini ryiwe. Ariko ngiye muri ngewe mimbere nkavuga ko Yesu ntazigera mureka. Urumva ni wumva icyo nari ngiye kubaka urugo, ariko iby'imyemerere sibyo byari binjyanye. By'amadini nari ngiye kubaka urugo, ariko numva imyemerere yo izamba dusa nkaho tutazahuza. Muri ngewe ngiye kubaka urugo, turakundana, ariko ngiye kubaka urugo, ariko imyemerere yo nzakomeza nubahe Kristo, nzakomeza nkore Kristo. Nkumva ko urukundo nkunda, nkumva atazigera nambuza no kuba najya gusenga. Ntabwo nari nzi ko kwera kumva ibya Islam, ntabwo nari mbizi ko ashobora kuzafata itegeko rivuga ngo ntuzigere ujya gusenga mu barokore. Ntabwo nari mbizi. Cyokora wenda iyaza nko kubimbwira kangura ati uramutse ugiye mu barokore twahita dutandukana, cyangwa se ntabwo twabana, wenda aho nawe ubashe kubihagarika. Ariko nagiye niyumvishamo ko ahari wenda azabasha kuba yandeka ati ujya gusenga mu barokore, nanjye nasenga mu Islam. Nabyiyumvishemo. Rero ibyo byiyumviro nagize siko byagenze. Ntabwo ariko byagenze. Narahageze ntatangira nkajya nihisha nkajya gusenga. Kunda ya mbere numva nagezeyo mpita niho kunda ya mbere natangiye kujya mutoroka nkajya gusenga. Akabimenya rimwe na rimwe, yabimenya akambwira nabi cyane, akambwira ngo undi munsi nzabibona ntabwo bizagenda neza. Wajya gusengera muri idini? Mu barokore. Ni mu barokore. Hanyuma nkaba icyo gihe narakoraga, yanshatse nkora ndi umucuruzi. Hanyuma icyo gihe ngira amahirwe uko njya ku kazi, icyo gihe urumva nahise ntwita, uko ndimo ndajya ku kazi nkareba mu masaha yo ku kazi, nkagerayo nica nkajya gushaka Imana, nkajya gusenga mu barokore. Nkaza gutaha nimugoroba twese duhurira mu rugo. Igihe kigeze rero cyo mu kubyara, maze kubyara nibwo Yesu ambwira akazi gahagarike, kugira ngo noneho
ube uri mu rugo umwana ubanza umurere wite ku mwana ubanza umurere ngahagaritse rero niho rero Yesu ukuntu ateye ameze nkaho ari nk'amazi iyo ahari uyanywa ugashira inyota icyaka cyakongera cyaza ukongera ukajya gushakaho amazi ari ukongera ukajya kuvoma ukongera ukanywa. Yesu niko ateye ku bantu bafite Yesu muri bo ahora abanyotera nk'amazi bahora bafite inyota yo kumubona bahora bafite inyota yo kumushaka. Ku muntu ufite Yesu ku muntu ushaka Yesu abahora bafite inyota yo kugira ngo bahure na Yesu babonane na Yesu yo gukira no gushaka Yesu. Nuko Yesu ateye rero iyo nyota rero ntiyanshira pfa kuba umufite muri wowe agutera inyota yo kujya kumushaka. Rero ubwo ndangije nabwo mfite umwana yageze mu gihe cyo kuba wamusiga akabagira icyo kunywa nkatangira none nkagenda nkajya gusenga aho ndabyibuka rero niwo munsi wa mbere nagiye gusenga nihishe nahitanga mfata akamoto nkirukanka nkagenda nkicara mu rusengero nkatangira nkasenga. Ndabyibuka niwo munsi wa mbere navuyeyo mvuyeyo ndabyibuka haboneka ikintu ngira ngo abaturanyi bashobora kuba bamwe barabimubwiye bati agiye gusenga basinze abaturanyi bari bo hari ukuntu umuntu afite nk'inshuti zibaziranye nawe nabo bakurikirana umuntu hari igihe utura n'abaturanyi batari beza bakaba nabo baba mbere bamwe mu kuba gutangira amakuru. Icyo gihe ndabyibuka mvuyeyo nibwo yankurikiranye muri quartier yanyirukankana ambaza nkataha nkakati bumoso nkati buryo mucenga atuvuye he urumva yitaga mu mutwe wiwe hari igihe ashobora kwakeka ko ntavuye no gusenga hari igihe yakekaga ko mvuye gusenga mbese umutwe wiwe n'ubwonko bwe sinzi wakiragangira ibintu byinshi bitandukanye. Nshi bumoso nshi buryo avuga ko natangira urugamba naje mu urumva n'umwana umwe aracyari na mutoya urugamba najemo unzarushobora kandi noneho ubona ari mfite muri giwe mbese ni kwa kundi umuntu agira inyota nyine ugahaguruka ukajya niko yari ameze kabishyuke yaramfasha akangira umukozi wayo niko yari ameze muri ngewe. Bitangira gutyo muri quartier abantu bati mwamenye hari rero umuntu aba ari umudamu ugasa nkaho ukabona ari ukuntu yiyubashye wakumva wagiwe higisuzuguriro kumva urababaye iryo katakata ryo muri quartier naciye umutso nayaciye buryo naciye hepfo naciye ruguru bigatangira bigahwihisa mu bantu bose bati muzi byabaye kwa runaka ati mu muhanda birukaga kagutera ikibazo nawe ntagira mu rugo nkavuga ko se ubuzima buzagenda gute amaherezo y'ibi bintu ko ntazareka gusenga ibintu bizagenda gute. Bitangira ubwo ndabyibuka ngera naho umwana arakura ndatangira no mwenda nsubira mu kazi atari ko ntuzongera gusubira aho wakoreraga cyo gihe wakoreraga nakoreraga Kimironko ntuzongera gukora Kimironko ugiye kujya ukorera muri quartier. Noneho mpita icyo gukora ngishyira muri quartier hafi aho hantu ntabwo nzabyibagirwa niho intambara zatangiriye ndabibona ko urugamba rwatangiye. Aho wari mu kiye bwa kabiri aho nari mu kiye bwa kabiri ngiye gucuruza urumva ucuruza yese avuga ngo ni mbuhagarike Kimironko nze hafi muri quartier mu rugo. Tubutse ko kugira ngo uzajye ukomeza gukurikira ibiganiro bya Afrimax TV ugomba kubanza ugakanda subscribe ukareba n'iruhande rwaho hari inzogera naho ukahakanda inkuru dushyizeho uzajya uyibona mu ba mbere. Grace twari dukomeje n'urugendo uko wari ubayeho icyo gihe. Icyo gihe rero nibwo nari ngiye kubabwira ko icyo gihe nibwo natangiye ako kanya mbona urugamba rwari rutangiye gushyuha bikomeye mbibonesha amaso ko bikomeye aho nakoreraga nibwo nahashyize ubucuruzi niho hatangiye kuboneka urugamba uko nsanze muri ubwo bucuruzi agatangira ati ntabwo ndimo ndabona umupira wawe ugera hano ku maboko kandi niba uri kuzamuka ugiye nko kujya kuri etageri kuri kanuza ka kangahe hari niba wambaye jilbabu ishobora kuza kumanuka mbese uri mu bucuruzi hari igihe uri mu bucuruzi bukwemera ko iyo myenda unambaye nabwo ishobora gusanga umwe wavuye aho undi wageze ahanga atangira ati sindi kubibona nasanze utitandiye ngo amaso hose ngo bigende gutya ati nasanze umwitero wawe uzinze wawugize gutya ntangira kurwana urwo rugamba rw'ibyo ngibyo ndi kubabwira mwitero ko nawusanze hano ku rutugu ese kuki noneho nasanze aya maboko hano ari kugaragara ese kuki noneho nasanze utafunze muri ubu buryo
urwo rugamba narwo rutangira ukambera urugamba ubwo icyo kibazo cyabaye ubwo mu rugo n'induru turamara icyumweru nta kuvugana turamara icyumweru wagira ngo ntago ari abantu babanye kubera ubwo n'utuntu duto babwiye n'uwo mwitero ni amayo maboko yagaragaye mbese kandi ndi mu bucuruzi hari ibyo nakoraga byasabaga yuko biba ngombwa yuko umwitero nawo wajya hariya bitangira gutyo urugamba rutangira kumpagurukira gutyo igihe kigeze rero igihe koko kubera ko n'ubucuruzi nayo mfite ntibwanyemereraga ngo kujya gusenga buri munsi mbe naturuka nkuko naturukaga nkajya gusenga ntabwo bwanyemereraga kuko urumva umuryango uhora gukinguye buri munsi uwo muryango ntibwanyemereraga rero hanyuma ndabyibuka we ubwe yishyiramo yuko niba nsanze mu kazi agomba kunsanga hari ukuntu abasiramu bimwe ngira ngo nsinzi bimwe noneho ntibyankundiraga n'akakamenyero gakeya numva nibwo yarakinshaka yagombaga kuba yantwaza gakeya atigenda ujye ugenda bigenza gutya mbese natwe abapasiteri tugeraho twerera imbuto ukagenda umubwira uti ntabwo ari ngombwa ngo wahita ahinduka nkawe nk'ubu wahita ntabwo nahura n'umuntu hariya ukiza mu gakiza bite bubwira ngo koresha uko ushoboye kose uba ngewe pasiteri umenye ijambo umenye kubwiriza umenye guhugura umenye no agenda gake n'Imana nayo ubwayo ikamwagura hanyuma rero we yashyizemo force uko ashyiramo force kandi nanone nifitiye na Yesu muri ngewe utaranabinyemereraga aho niho byatangiriye ndabyibuka byari ninjoro arabyuka aragenda afata rya duka araripakurura bimwe arabigurisha abihereza abantu bo ku ruhande bacuruzaga ibindi bike bisigayemo bidafatika arabimanukana mu rugo mbyutse mu gitondo nitunganya nk'umuntu ugiye mu kazi ubwo ngubwo birangije arambwira ati sugiye hehe ngiye mu kazi ati nta kazi kagihari ese byagenze bite ntabigihari ndavuga ntabwo byashoboka urumva wavuye nimugora gucuruza umuntu arakubwiye ngo ntabigihari urumva ntabwo nawe wapfa kubyumva ese mbyuka mu gitondo nimaze kwitunganya ndazamuka ngera ku kazi nsanga ibintu byapakuruwe amatajeri n'amakontwari byose birandeba gutya nta kintu kirimo ndamanuka ni kubera iki cyo gihe biba n'ikibazo abantu bamwe na bamwe b'inshuti baraza mu rugo ndavuga se ibiki gute umuntu w'umugabo byagenze gutya ese we ntabwo atinya igihombo ku buzima bwe kubera iki ntagashaka gutera imbere kubera iki naho ngaho natangiriye kubona impinduka z'ibyo turimo turapfa ati turimo turapfa we arabyivugira mu bantu bari baje ati turimo turapfa idini turimo turapfa imyemerere yanjye nawe ati kubera iki atarimo kubigenza gutya kubera iki atari kuba umusiramu ntabwo ndimo ndamubona aza gusari ntabwo ndimo ndamubona ajya ku musigiti mbese atangira ibintu bitangira gutyo ndangije rero nanjye aho hantu niho nahise mubwira ndagira mubwire niba ari cyo mpoye ukaba urimo urampora Kristo ukaba urimo urampora gusenga nanjye Yesu sinzigera mureka ntabwo nari nzi icyo nzira niba umpora Yesu ndakubwiza ukuri sinzigera mureka ndabimwemerera ndamuhamiriza mu maso ye ndamubwira uwo munsi ndamubwira nti Yesu ntabwo nzamureka ndabyibuka umunsi umwe ubwo icyo gihe muri iyo minsi ku mayisiramu b'inshuti ze ku musigiti bose ati umugore yananiye arimo arajya mu kirokore mbese ibintu nk'ibyo arababwira biragenda no mu badamu b'abasiramukazi nabo barabibabwira bamwe barikoranya nabo bahagarariye bati muzagende mujye gusura umugore wa runaka ntabwo ari kwemera imyemerere yamunaniye mu mwigisha icyo gihe baraza bamaze kuza ndabakira baricara turaganira tumaze kuganira barambwira ati ko twe tuje kukubaza impamvu utari kwemerera umugabo wawe ko mwasengera hamwe waba umusiramu kazi twe tuje kubikubaza niyihe mpamvu igutera nk'abagenzi bawe b'abadamu ndabwira nti ko ntimwese ntimusenga Imana bati turasenga none se iyo mufite ikibazo mukibwira nde ntimukibwira Imana bati niwe tukibwira ntimugenda niba musenga niba musari simbizi ariko mubwira Imana bati niko bimeze none njyewe ninjye utahura n'ikibazo cyatuma ntabwira Imana cyatuma ntasenga Imana ngo nyibwire ntendengera muri ibibazo none se niba mpuye n'ikibazo gituma nshobora gusenga nzasenga mu byo ntazi naje mu Bisilamu ariko ntabyo narinzi uwanzanye yagombaga kubinyigisha sinari bumenye yari gombaga kubinyigisha niba mpuye no kuvuga ngo ngiye imbere y'Imana ngiye gusenga
nsenga mu buryo kiyanyigishije none ntabyo yanyigishije ubwo nimpura n'ikibazo gishobora kumva nkeneye Imana ndasenga ibyo ntazi cyangwa ndasenga bya bindi ngewe narinzi bivuga ngo ngenda ndasenga wa Yesu narinzi bivuga ngo ngenda ndasenga ya Mana narinzi ntabwo ndi bujye gusenga ibyo ntazi ntigeze anyigisha ambwira ati wenda vuga intuza ibice bigize amasengesho yabo ntabyo yanyigishije ngo mbivuge murabizi musenga mu cyarabu ntabyo yanyigishije nese ubwo nzajya kuvuga ibintu nazi ko ntabyo yanyigishije ati noneho ubwo bose bari bahuruye baje mbese nk'abaje gutanga abagabo yuko nibansenda nibanyirukana nabo ubwabo bakushyizeho akabo ko kuza kumbaza icyatumye ati kumbe ubwe ntabyo yakwigishije ntabyo yanyigishije ubwo birangije ati noneho turumva amakosa ari kuri we yakabaye yarakukwigishije yamara kukwigisha hanyuma ukamunanira ariko yabikwigisha ntabyo nzi ni nanjye nagomba gusenga Imana nzi nuko byatangiye Yesu ndavuga inti nanjye ndakwemeye ndakomezanya nawe hanyuma nzarebe ubu nibwo ngiye kumenya Yesu na Muhammad ndimo ndumva barimo bose bambwira ngiye kumenya abantu babiri ndaza kumenya Yesu menye na Muhammad bari kumpamagarira ari abarampamagarira Muhammad ndetse no ndimo ndazira n'uwo Yesu njya gusenga mbwira Imana nti Mana ndashaka kumenya agaciro ka Yesu ngiye kuguhagararaho noneho ngo uhamye muri aba bantu nibanyanga kubera wowe ndabyakiriye nibanyirukana kubera wowe nzabyakira ariko ntakuvuyeho noneho nze ndebe kuzankoza isoni nanjye ndakomeza ndabihamiriza nkajya mfata noneho Bibiliya nkajya gusenga abo bamama bari baje kureba abayisilamukazi ntabwo bakubwiye ko wahinduka ukareka Kristo abo nyine nawe urabyumva ntabwo bavaho ngo batabimbwiye ariko gusa nk'ukuntu bari baje bahuruye bari baje nk'ukundeba mu ikosa nakoze ry'indengarugero nanjye ndababwira inti ntabyo yanyigishije nanjye nshaka gusenga Imana nshaka gushaka Imana ngomba gushaka iyo nahoze nzi uwo Yesu nahoze nzi uwo Yesu nahoze nakuze nzi ni muri ubwo buryo ki muri iyo minsi nibwo byakaze umugabo ati aragenda ajyana ku kagari aragenda arababwira yuko abayisilamu badakorana na mbese abayisilamu n'abarokore ku bana ntago abishaka ntago babishaka icyo gihe niko yambwiye niko yagiye arabibabwira we ntago abishaka umurokore n'umuyisilamu ntabwo babishaka mu rugo rwe aramaze kubibabwira nabo baramanutse baraza barambwira bati ushaka iki ngo ugihabwe yavuze ngo icyo ushaka kivuge ugihabwe umuvire mu rugo ngo tubafashe ndababwira nti rero ngewe nubwo muje mumbwira ngo mudufashe nashatse umugabo niwe naje nshaka byo kumbwira ngo ndashaka amafaranga angahe ngayampe ngende naje nshaka umugabo ntabwo naje nshaka amafaranga baragenda barongera bavugana bati umugore yaduhakaniye yatubwiye ko yaje ashaka umugabo ntashaka amafaranga umusende ngo agende yabyanze aho rero niho Yesu atangira akajya aca mu baturanyi akababwira ati ngewe rura rugo ngiye kuruta ngiye kuruvamo ngiye kwigendera niho yanabibwiye n'abo bayobozi arababwira ati ntazigera zansaba rasiyo kumva ubwo nari namaze no kugira n'undi mwana mu nda wakurikiraga uwo wa mbere kubirangije ubwo mfite umwana mutoya mfite no kandi mu nda nibwo atangiye guhindura imikorere yo mu rugo ibyo yakoraga rasiyo yaratangiye arahagarika agasiga icyo umwana we kakandi gatoya gahari ari bubashe kurya ibintu byose nari mfite abakozi babiri mu nzu bose akajya atangira umwe akamutwara mu gitondo undi ejo akamutwara ejo bundi mbona asigaye njyenyine mu nzu abatahana babwira ngo abasezerera kugira ngo icyo gihe yari yatangiye kuvuga ngo aze mpangane nawe noneho mubone bose arabasezerera urumva afite akana mu nda kubera abana banjye bari barakurikiranye afite akana mu nda afite akandi nta nubwo meze neza ntangira guhagarara urugamba ariko ndavuga ngo Yesu ntabwo ndi kukuveho icyo ndashaka kureba ko uri umugabo mu ruhande rwawe na Muhammad mu ruhande rwe mureba bari kumumamagara ni nabyo ndi kuzira ariko sinkuvaho mpaka unyereke menye ngo nzajya mu bayisilamu mvuga inti ngiye aho nzi narabibonye Yesu yaratsinzwe ndabibona noneho menye ngo Yesu uratsinze nzamenye n'umurongo ngenderamo nzamenye mvuga inti Yesu watsinzwe menye ngo ndagenda gusenga mu bayisilamu nzi neza ko abantu basenga Kristo n'umwami n'umukiza bamwizera bayubye noneho nge mvuga inti mbese nicyo niyemeje
iryo joro atanga itangazo mu baturanyi, arababwira muri iyo minsi, arababwira ngo uriya mudamu nzamuta kandi ntazagira icyo mbaza, ntazagira icyo nkurikiranaho. Na nyuma nibwo abantu batangiye kujya babimbwira aho ntambutse gutya muri karitsiye, urumva agahinda kari kenshi. Ubwo urumva mu cyumba ntabwo twabanaga, umwe yabaga mu cyumba gike, undi akaba ahe. Muri iyo minsi niko byari bimeze. Urabona y'abantu babana wenda batumvikana nk'umugore n'umugabo, hari ubwo arwana yageza gukubita, ibyo ntabwo nari nabigeraho. Hanyuma muri iyo minsi nibwo nagiye kubona mbona ariyemeje, aravuga ngo araza kubona. Aragenda afata imodoka ye, yari afite ibeni, imodoka y'ibeni y'ikamyo, yarayitwariraga yariye, anayitwarira. Abaraje aza mu gipangu n'umukozi wiwe, barinjira, aragenda afata utuntu dushoboka, araza arambwira ngo ntushobora kuva mu byo urimo, ntushobora guhagarika ibyo ngibyo bya Yesu wawe no gusenga kwawe. Genda mwihorera. Arambwira ngo ntushobora kuva mu byo urimo, yewe ndamwihorera. Ntushobora guhagarika ibyo byo gusenga kwawe n'ibyo bya Yesu wawe. Abimbaza inshuro 3, ndamwihorera. Yarangije yurira imodoka ye, arambwira ngo bye, ntuzongera kumbona. Mu byari saa moya z'ijoro, mfite akana, icyo gihe akazi nababwiye ko yari yagasenye. Urumva nawe nta nicyo yarakimarira aho mu rugo cya rasiyo, nari mbayeho gutyo, nta hirya nta hino. Yaramarira amase. Abayura imodoka yigendera. Nanjye icyo nakoze, naravuze Imana ni wemera ko nza kujugunywa, nkandagara, nkakorwa n'isoni, nimbona bibaye nkakorwa n'isoni, nzagenda mushaka ahantu hari, musabe imbabazi, mubwire nti mbabarira, nje kuba umusiramukazi kandi nemye. Icyo nashaka kumenya ko Yesu wanjye ari buze gutsindwa gusa. Hanyuma nari navuye gusenga, Imana irambwira ngo ntabwo nzagukoza isoni. Irambwira ngo ndi kukureba aho uri, n'ibyo uri gukorerwa ndi kubireba, nje sinzigera nkukoza isoni. Iryo jambo yari yambwiye nagiye gusenga ahantu, niryo nari nicayeho. Navuga ni Yesu wavuganye nanjye, wambwiye ko ntazigera nkorwa n'isoni. Aratsa, ndavuga nti za soni zirankoze rero. Yatse imodoka aragenda. Urumva nta kazi, ndatwite, mfite akana. Nawe byumve, nubwo nari ndi mu nzu yiwe, ariko ntacyo kurya. Inzu nicyo iririye, ntabyo kurya yari yasize, ntabyo muri iyo minsi byari byarahagaze. Urumva ntago ari ikintu kiba umunsi umwe. Ndagira nkubwira ngo ibyo byabaye ntago ari ikintu cyabaye umunsi umwe. Magambo ndi kuvuga nkuko nyavuga uyu munsi ntago ari ikintu cyabaye umunsi umwe. Ngo ni ibintu bigenda bigafata iminsi. Iyo minsi yose nari ndi kubaho muri ubwo buzima burimo burababazwa gutyo. Ariko narabaye akabarore ku musozi, umwana, umuhisi, umugenzi, bose bandeye bati buriya maze kurya arahaze, bazi ko mutumvikana n'umugabo. None ndebera. Noneho ayatse imodoka izo saa moya z'ijoro, saa 2 aragenda. Ha saa 8 nasinziriye z'uwo munsi. N'abantu benshi muri hari ukuntu umuntu muri karitsiye baba muzi, hariho nk'urugo ruba rutasaba umunyu, baba muzi, ariko benshi kumva hagumva bamwe na bamwe bamubona yakubiswe hasi, yabaye nabi. Benshi rero bari barindiriye kuzareba ukuntu nzatabwa, uburyo kinzabaho, bari babirindiriye bose, bari bameze barya. Ariko ndashima Yesu wanjye, yampagazeho koko icyo gihe, yampagazeho. Ndangije ngiye kumva saa 8 z'ijoro, numva arakomanze, numva umuntu arakomanze, ati nkingurira. Ndagenda njya gukingura, ngiye nsanga ni we nyine. Ubwo urumva yahise ambwira ko ari we, nsanga ari we, ahita ambwira ati mbabarira, ibintu byose maze iminsi ngukorera, mbabarira, sinzongera kubikora. Jya witandira neza, ugende ujye gusenga ahandi kure hatari muri karitsiye, ariko usenge, ndakwinginze mbabarira. Ibyo ubugome bwose maze iminsi ngukorera, mbabarira. Akamera gusenga mu barokore. Ako kanya tambwira ati jya ugende ujye gusenga mu barokore, uwo ariko ugende witandiye, ariko mbabarira. Imana urumva ko kantu yakoze kwari ukugira ngo inyiyereke, kwa kundi navuze ntinyiyereka kuri umunyembaraga, menye ngo mpagaze kuri Kristo. Yewe ninzajya nambara na jilbab nkitandira nkajya mu musigiti, njye menya ko muri Kristo mimbere muri ngewe hari umugabo ukomeye.
Haleluya. njye menya karimo niyo nakinjira mu musigiti bari ikintu ukurikira uzi kukizi neza by'ukuri atari ibintu byo kuvuga ngo uragenda mu kigare. Nashakaga rero kuvuga ngo hagarara nanjye nkukurikire nkwemere mbizi neza ko uri Yesu w'ukuri. Nuko rero ahise anyereka mbari koko pe aranyereka. Abandi bazabarindira ngazanta kumbiya ntaya amasaha ahubwo ntiyampa abantu kuko hari igihe umuntu agera mu rwobo ariko ntarukandagizemo ibirenge. Baririndira nkuko yabitanzemo itangazo baraheba. Hanyuma amure misengenza kugeramo nk'akantu gakeya ko guhumeka nari ntwite umwana birindi igihe avukira. Umwana wa kabiri yaravutse nihe nanone intambara zose zihaguruka zo gusenga. Nababwiye ngo Yesu yimufite agutegeka kumushaka. Ni nko kugira inyota buri kanya uti ndahaguruka nyene suka ikirahure cy'amazi nongere nkwe ntumve ko nongeye mpaze ukongera ugasubirayo. Nonyera ntatanyira njya gusenga Imana. Aho niho yatangiye kunguta ndabyuka sinzabyibagirwa yankubise mfite mbyaye mfite maze icyumweru kimwe mbyaye arankubita nkiri ku kiriri arankubita. Icyo gihe twari twaravuye ahantu twari dutuye ankubitira ahantu muri quartier mu bantu benshi. Tekereza mfata abakozi nabaga mfite iryo joro ryose kugira ngo ndebe ko muhunga mucika njya kurara ahantu mu nzu yari yonyine nta kintu cyari kirimo ariko yari yacu itari yuzura ndagenda nyiraramo. Nabo bakozi nabwo muze tujyane ubwo nako gahinja n'uwo mwana mutoya nabo bakozi tagenda twihengeka. Wabona izo nkoni nakubiswe umubyeyi w'icyumweru kimwe ndankubita kweri. Hashize iminsi yakubitaga ntabwo wamurega mu ntabwo uwo mutima najyaga nkugeraho kumurega. Ntawo nagiraga nkubeshye. Ntawo nagiraga numvaga gusa yankubita nkibaza nibiki kubera icyo umuntu abikora. None yanankubita ngewe kako kanya nkahita mvugena guse ninjya kumufungisha nkajya kumubwira nti dere yankubise bakamufunga nta kazi. Kigenda maze igihe kirekire nta kazi baratamutwara ni gutunza urugo ndabigira nti aba bana ndabatungije nkahita nta nubwo byazaga nahitaga mbitekereza. Iyo nabaga ntekereje sinahitaga nongera gukomeza kubitekereza ngo mbe najya kumureba. Ibyo birakomeza ubwo bakaba biciyemo hakabaciyemo iminsi akankongera nkagaruka tukongera tukabana. Ndatangira rero sasa mbaho muri ubwo buzima. Ninde bakubiswe ni Grace. Ninde bakubiswe mu badamu bose bo muri quartier ni Grace. Ndakubitwa nageze aho nkubitwa ndabyibuka sinzabyibukirwa undi munsi nakubiswe kandi nakubitwaga quartier yose gahita bimenya kuko nakubitwaga nkakorwa n'isoni bigaragara bende ibyo bita gukorwa n'isoni. Abaturanyi bose barahurura hose bakabimenya ko nakubiswe. Kandi noneho wabireba ukabona ntiwaga ari wa mudamu wo gukubitwa. Nta muntu mudamu ukwiye gukubitwa ariko noneho ukabona ukavuga uti yizize yanyweye inzoga yizize yagiye gusambana bamufashe yizize yibye ukabona nta kosa rindiho rituma ndimo ndakubita nkakubitwa iby'agasuzuguro. Kosa rufite no kwashaka Yesu gusa. Ni iryo kosa ryonyine rya Yesu kandi naryo ugiye ntago ryari kosa. Ntago ari kosa. Hanyuma birangije ne ndi munsi ndakubitwa. Icyo gihe nari mvuye gusenga ndabyibuka yankubitiye imbere y'abana ndetse nari mvuye koga. Iswime iramanuka yikuta hasi ankubitira imbere y'abana nambaye ubusa. Arankubita mu mbere y'abakozi arankubita ankura muri saro njyana mu cyumba. Arankubita mu cyumba uboneka abakozi bagenda barira ngo wamubabariye ndi hasi nambaye ubusa. Arankubita mahirwe nagize nimvuga kwambara ubusa. Mahirwe nagize nuko hari imyenda y'imbere navuye muri dushe maje gutunganya ngira ngo icyo gihe Imana yari imbwiti itunganya vuba kubera ko hari inkoni zigiye kukugeraho. Hanyuma harakunkubita nyine muri uko kunkubita ankubitira hanze. Icyo gihe nkuramo n'ibikomere byanjyanaga kwa muganga. Ibyo bikomere byavuyemo bituma njya kwa muganga. Umudamu w'umuturanyi mpungirayo nagenda njyana kwa muganga barandoda
ko nakomeretse bisaba ko bandoda ndarwara iminsi myinshi nabaga urumva nubwo nakwitwa gutyo nakwitwaga uruhererekane rw'iminsi myinshi ntabwo nasibaga inkoni. Iyo wajyaga kwa muganga niho wakwijyana yarakujyana cyangwa warijyana? Umuturanyi aho nahungiye baramvuza mu imiti nanyweye imiti ndetse ngira naho umugongo nawo ubwawo umbana ikibazo no kuba nakunama ngo mfate umweyo nkubure byabaga ari ikibazo kubera umugongo wo gukubitwa iminsi myinshi kandi ndi nkiri umubyeyi urumva nabya abana bakurikirana ariko kandi mbabyarira mu nkoni mpita mpura n'ikibazo rero cyo kugira umugongo udasanzwe kubera izo nkoni. Hanyuma birangije icyo gihe bicamo ariko sinahagarikaga gusenga buri munsi nkitaba aho bampamagara mu Bayisilamu batumiza sinzi ngo batumizaga ngo abasaza ngo b'Abayisilamu babaga bahagarariye ngo umusigiti bakampamagaza ngo ninze mvuga impamvu nasuzuguye umugabo nagiye gusenga ibyo byagenze bite nkongera nkasaba imbabazi ntimumbabarire nagiye gusenga ndega nkasaba imbabazi nyine bakongera akantoresha shahadu. Icyo gihe n'ubuzima nari ndimo bwarantegekaga nabwo ubwabwo bwantegekaga gute nifite utwana tubiri nabona gutora shahadu no kugira ngo nukongera kwemera ngo nsubiye mu Bayisilamu kuko urumva bamfashe nagiye gusenga. Ubwo rero kugira ngo niyunge nawe byansabaga kanjyana akantorera abantu bakongera bakansubiza mu Bayisilamu nyine nkatora shahadu. Ubwo kandi ubwo abasaza babaga bicaye ari benshi nyine ubwo nuko ikindi gihe cyashira nanone bikabirananiye kongera nkajya gusenga nihishe nyine agenda nihishe. Hanyuma narihindutse urwo babona gitaramo mu badamu b'Abayisilamu ni jyewe wari warananiranye buri wese yamvugagaho icyo ashaka yangiragaho discours ashaka yangiragaho ijambo ashaka yangiragaho buri wese narabyakiriye narabaye umudamu w'akababaro n'agahinda ko muri ubwo buryo. Undi munsi rero nsa kugirirwa gutya nsenga Imana yibwiye ni rero byamfasha wongeye ukampa icyo gukora kuko mukumpa icyo gukora kwawe nibwo mbasha kujya kugushaka nkagenda nitwa ko ngiye kurangura noneho nkabanza nkasengaho ubundi nkigarukira. Hanyuma ngize amahirwe ndasenga Imana irabinkorera nza kugira aga supermarket muri quartier ku ga supermarket naje kugira ndagacuruza ndabyibuka sinzi bagirwa umunsi yansanzemo tugenda byibuka ibaze hanze hari abantu impande hari abantu araza kankubitiramo ansohora ankurura hasi ankurura azo umuntu n'umudamu wawe bose babireba numva nangaga igisebo cy'abantu bari hanze nkanga gusohoka kugira ngo bataza kumbona ukuntu ari kunsohora nk'umuntu ujugunya umujura mukura mu bye kareba kandi no hanze habaga hagaze abantu banyiteze babandi bari bavuga ati wa ureba we muze murebe we no nkanga rero uko nanga nkagenda afata amakontwari nanga kansohora wakankurura niho naje rero kugwa nguye we ankurura hasi n'imyenda ikajya hejuru ntankurura njugunya hanze ati aya n'amafaranga yanjye yavemo arafunga gihe nkagira umwaro mwinshi abaturanyi babaga baraho ntacyo bavugaga wenda ngo baravuga ati bamwe bo bari bazi neza yuko ari ibye cyo ni icya kabiri ntawe uri buze ngo amuhagarare hejuru ngo ibyo uri mu biki nabenshi bahageraga ifirimbi yo kunkubita yarangiye ntacyo uri ukiza n'ubona bariho bari gukubita naho basagaga byarangiye ubwo nkakorwa n'isoni gutyo ibaze umuntu gukurura hasi imyenda ikajya hejuru mu bantu bose bameze gutya ibyo bikabaho ubwo n'ubyumva icyo kiba cyabayeho byumve kurikira kuza kuba winjiye mu rugo uri kumwe n'undi muntu ni amateka yandi yabaga babaje muri urwo rugo utakwifuza kurebesha amaso utakwifuza no kwicaramo n'iminota ingahe. Hanyuma birangije haza gukurikiraho undi munsi akajya mbwira ati ngwino tugende tuye gusari kugira ngo nibonere amahoro tukajya tukinjira mu musigiti
nta kintu nabaga nzi nanjye nkajya ku murongo nk'abandi badamu nyine nta kintu nabaga nzi nanjye nkatangira nkunama batangira isengesho ryabo batangira gutya Imana nti Yesu nguhaye icyubahiro umutima ariko ku mutima ntabwo amahirwe yanjye nuko batavugaga habaga havuga imamu nanjye rero ubwo nkatangira ni Yesu nguhaye icyubahiro bagera ahangaha barimo baravuga isengesho ryaho nti nanjye Mana nti narakwakiriye mu mutima wanjye bagera ahangaha bavuga iryaho nti narakwakiriye mu mutima wanjye Yesu nturabizi ndagukunda ingingo zanjye zose zigukorere bagera aho turi buze gushyira agahanga hasi nti nta wundi nubara riri ni Kristo isengesho bakarikora ryarangira nanjye nkasohoka kuko amahirwe nagiraga ntago bavugaga ibyo wavugaga wowe ubivuga ibyawe byo mu mutima buri wese ngiye narabyimenyeraga ibyo navuze nkasohoka nkataha bibaho inshuro nyinshi muri ubwo buzima ariko kugira ngo nanjye ndebe ko nabaho iminsi yakicuma nanjye nkabaho nanjye nkubaka nuko urumva nari narahuye n'ikibazo cy'uko umuntu tutari duhuje imyemerere nabonaga ariyo nzira cyane hanyuma mbaho muri ubwo buzima ndabyibuka undi munsi ndagenda njya gusenga ngiye gusenga ahantu Imana irambwira ngo indinzi ninge mu maso tugenda narazamutse mvuye gusenga tugenda byibuka yarankubise arankubita icyo gihe nibwo muri uko kunkubita kwiwe naje kuvirwamo igikomere icyo gikomere nacyo kiradodwa tugenda ndavuga Imana ushimwe ubu iki gikomere kimvuyemo muri uko kunkubita cyakabaye cyanjombye kikankuramo ijisho ntabwo hari mu maso nakabaye mva mu ijisho ushimwe rero Imana yacu iravuga kandi igasohoza iyo yakubwira kurinda niyo yakubwiye ngo nzabigukorera igihe cyaje kugera ndabyibuka ndaryama ndota inzozi muri ubwo buzima nyine nabaga ndimo ndi kurwana urumva nabaga ndi kurwana mu buryo bwa mwuka mbona ndose ndi mu mwobo muremure uwo mwobo muremure wari wubakishije amakaro urabona tuno tuntu hagati aho bafatanye ikaro n'irindi ni hatoya ni hato cyane n'ubu nkabona ndimo ndazamukamo muri uwo mwobo nkoresheje inzara z'ibirenge n'iz'intoki nzamukamo icyari kiroto nzamukamo ngo ngeze hagati na hagati ari hejuru byarareshyaga aho nshigaje no hasi ho mvuye naho hari hasigaje hanganaga naho nsiga na hejuru hasi hanganaga naho hejuru hari aho mvuye hari naho ndimo ndajya kandi nkabona noneho aho ngaho ngeze nindekura gakeya ndamanuka nikubita hasi gupfa kwanjye kubi ariko nkabona mu gukomeza kugerageza nubwo mbona bigoye ariko nzagerayo urumva iki Imana yashaka kungaragariza nyereka urugendo muri iyo minsi ndimo ndakomeza ibyo yerekwa uburyo uko narigize ndagerageza nkoresha utwara tw'intuzo mvufatisha mu makaro nkakoresha utwara tw'intoki n'utw'ibirenge ngenda ngerageza yari yerekwa ndagerageza ngeze hejuru ku munwa urumva igeze ku munwa w'icyobo uri mu cyobo ubu ureba ko ugize ubuntu wabona umuntu ugufata ukuboko akakuzamura akagukuramo ariko nageze ku munwa w'icyobo nge mbura umuntu wanzamura mu gihe mbuze umuntu wanzamura ngiye ko nambona mpasanze umuntu ukomeye aramuntu turota twese twavuga ngo tubonye ngo turose ngo twamurose ngo twarose Imana hanyuma rero ndamuhasanga afata mikoro arangije arambwira ngo ararangurura asa nk'ubwira abantu bose bamwumvaga afata mikoro ararangurura abanga umuntu wanjye wese ngo uva muri uyu mwobo ngakawuzamuka ngakawuheza ngo uyageze hejuru ngo mwambika amapeti ndetse ndamukunda ahagararira n'abandi basirikare bose uwo ni Yesu waje kumbwira ayo magambo Imana ishimwe bivuga ngo rero nibyo yaje gukora koko nawe uvuyemo ndamwemera muhamirizaho bitashobokaga ayo mapeti yampaye nta yandi ndi pasiteri nanjye ndayoboye abantu benshi ncumbye abantu benshi nuko nguko yarimo aravuga ngo umuntu wanjye wese uzamuka muri uyu mwobo nanjye abo umusirikare mpamapeti kandi ndamukunda kandi uwo musirikare ayobora abantu benshi ayobora abasirikare benshi
mbona nisanze nanjye hejuru y'umwobo ndi kumwe nawe. Yesu nyine nuko yari kumpamiriza ko urugamba nzarurangiza. Ubwo urumva arimo arampisezerano urugamba uzarurangiza kandi umunsi uzarurangiza uzaba umukozi wanjye uzankorera nawe uzakomeza abandi. Nshuti bakunzi ba Afrimax TV, turacyari kuganira na Pastor Grace. Yanababwiye ko Imana yamucishije mu bikomeye kugira ngo nawe azabashe gukomeza abandi. Mwabibonye ko yaciye mu bikomeye ariko ubu ngubu akaba arimo arashima Imana. Ubu buhamya impamvu twamushatse, twabonye ko afite ubuhamya bwafasha abantu benshi bafite ibibazo bitandukanye, byaba iby'urushako cyangwa se n'ibindi, tukabereka ko ibyo bibazo ntabwo ari byo herezo ry'isi. Pastor, dukomeje, ese nk'umukristo, urabona abakristo tuba dufite amasezerano atandukanye. Wari ufite isezerano ry'uko uzaba umupastori? Nibyo nabwiraga icyo gihe mba mu Bayisilamu, nigeze kujya gusenga mu butayu hariya bakunda kubyita kwa Masasu. Bakunda kwita ubutayu bwo kwa Masasu. Dukubitanirayo, yari yavuye Cyangugu, arandeba, Imana iramubwira wese, imumbwiye wese igihe kimwe, ndavuga intuzazi wanjye mu rugo, turabipanga, ndavuga ntari ko kuhagera, uzaza umugabo atabizi kuko umugabo wanjye n'umusiramu aramutse abibonye n'ikibazo. Icyo gihe rero naramutegeye, araza, amaze kuza agera mu rugo. Ageze mu rugo mu gihe cyo gutaha aranasenga. Icyo gihe ntabwo nari meze neza muri iyo minsi, najyaga mpura n'urugamba rw'ibintu narwaraga bidasobanutse. Hari n'igihe cyageze ndakambakamba, nahuraga n'ibitero byabaga bidasobanutse no kuba no kwiyegura bikananira, nabahoranaga umutwe uhinda nk'umuriro, nahoraga ntabwo nabasha kubirondora ibintu nahoranaga ibibazo iby'umubiri, ibyo mu mwuka, ibigaragara, ibitagaragara, ibyo byose narabihoranaga. Mbese ni Imana ubundi ifata umuntu ikongera ikamurema bundi bushyashya, bikamera nk'uko Yohana bamutaye mu ngunguru y'amavuta akongera akavamo ari muzima. Nanjye niko byangendekeye, nabundi nari narashize. Hanyuma rero nibwo yaje mu buryo bwo kunsengera, agiye gutaha umusiramu wanjye yahageze, aramumenya ko ari Pastor David. N'ubundi nkonera zakiriye, nunkubita nutanankubita, aramubona, ndamubwira n'uri pasiteri n'uw'Icyangugu, twakutanye yaragiye gusenga. Urumva nyine narabivuga, none se nkora iki? Narabimubwiraga kuko nta kindi, kuko nibyo turabipfa. Niba ashaka nkubita nkubiti, niba ari bumbabarira mbabarire. Ntiyari yaje kunsengera kuko nawe bimwe na bimwe ajyaga bibona, umva umuntu mubana ugahura utakuteye we, utuma twurahinda umuriro, utijisho rirenda kuvamo, utamenyo yose arenda, umva nawe ababyumva ibyo utaka. Noneho rero nibwo igihe cyageze, arahaguruka, aravuga ati ngiye gutaha, ariko aterika iby'Imana imbwiye ntabwo ngenda nabivuze. Urumva ndiyo ngiyo mu Bayisilamu, ni ibintu bitumvikana, uri ahantu mu Bayisilamu. Niyo mpamvu mvuga nti Imana yamenye kera Abrahamu igihe ari kwasi, iramumenya, irahamumenyera, irahamukundira, irahamutoranyiriza. Itabanjije kumuvuga ngo iramukundira ngo kubera ko batangiye kugendana neza. Yamukunze akiri kwasi, irahamutoranyiriza, irahamukura. Mbese urukundo rwamusanze akiri kwasi. Nanjye rero nuko rwasanze nkiriyo mu Bayisilamu. Arahaguruka ati singera ntabivuze by'Imana imbwiye. Irambwiye ngo wowe wa mudamu we, Imana izakugirira neza, kandi kirenze ibyo Imana izagukoresha, uzaba umukozi wayo. None uri kuyikorera. Kandi icyo gihe ni ibintu utambwiraga, ngo yarabimbwiraga nyine nkavuga nti amen. Nkuko natwe tugira ubuntu, Imana ikavuga tubwirira uriya, nkuko natwe tubabwira tuti iravuze gutya. Imana iravuze. None se uretse ko uri umupastori, hari izindi mpano ufite, wenda nk'impano z'ubuhanuzi? Ni ukuvuga ngo nkuko uri kubimbaza, ndi pasiteri, umukozi w'Imana. Impano zo, iyo ukijijwe ukabana n'Imana neza, ntube umukristo w'ingwingiri. Buriya umwana utujuje intungamubiri hari ibintu agenda abura. Iyo rero utabaye umukristo w'ingwingiri, hari ibintu iyo Imana uyinejeje mukabana neza, hari impano iguha. Impano yampaye
yabashije kumpa n'iyi ngiyi yo kuba ndi pasiteri nkaba ndi umuvugabutumwa nkaba mvugira Imana kandi niyo bije nkumva hari ikintu Imana imbwiye nacyo imbwiye ngo kibwire umuntu wanjye ndakimubwira. Muri ino minsi hari abantu bafite amasezerano menshi cyane ariko ntasohore. Ese umuntu azabwirwa n'iki ko uwamuhanuriye ko wenda ari ukuri cyangwa atari ukuri? Natwe yabiducishijemo ni Umuremyi, iradushishamo ijambo ngo mubwire. Ntabwo ariko dukora, ntabwo ariko dusohoza, hasohoza Imana. Icyasabwa niba twabaye abo Imana icishamo ngo mbwirira abantu banjye, icyo umuntu asabwa ararindira, akarindira isezerano ry'Imana igihe rizasohorera. Kuko niba yizera Imana akareba agasoma Bibiliya akareba ko Abrahamu yagiye kubona uriya mwana mu myaka myinshi kandi yarakundwaga n'Imana bimwe bidasanzwe, nawe agomba kurindira. Yabikubwira yabisohoza nonaha, yabisohoza itinze, yabisohoza vuba, urindira Imana. Kandi kivuye mu kanwa k'Uwiteka icyo ari cyo cyose kirasohora. Amen. Buriya hari nk'umuntu ushobora guhabwa wenda nk'amasezerano runaka akitwara nabi, Imana ntabwo ishobora kuyahindura. Ni nk'uko papa wawe yagusezeranya akakubwira ngo mwana wanjye numva nshaka kuzakuraga, ariko wowe warangiza ukamusiga ukagenda ukigira nko mu mahanga mu gihugu, ukagenda mu yandi mahanga utamubwiye aho werekeje aho uri. Kandi papa yashakaga kuzakuraga ibye byose, ukamuva iruhande, ntumugumye iruhande, ntukomeje kumva impumeko ya papa wawe. Niyo wajya mu mahanga ugakomeza ukayumva ukayikurikirana, ariko ukamusiga ukamwibagirwa, icyo gihe niyo yigendeye asiga ntacyo kubwiye gahombo. Kandi ibyo bintu byari buzabe byawe. Bivuga ngo utabanye n'Imana neza ari ushobora kugira ibyo ubura. Tugarutse ku buhamya bwawe ko wabanye n'umugabo wawe, ese buriya ko yagufataga nabi ni kamere yiwe cyangwa ni idini yasengeragamo, wowe ubona byaraterwaga n'iki? Ni ukuvuga ngo icyo gihe ntabwo nabarangirije, ntabwo nageze ku musozo wabyo. Ntacyo twakomeza icyo gihe ukuntu byagenze. Nubwiye ibyo byose nagiye ncamo, noneho igihe cyo kugira ngo mpave, icyo gihe cyo kugira ngo mpave mpasohoke mpave, ukuntu byagenze, yaje yarafite imodoka y'ivoitire ayiparika ku musigiti, umujura aragenda ajya kwibamo radiyo, aka karadiyo k'imbere baramufata. Nk'ejo bwaho hashize nk'iminsi nk'itatu, urumva icyo gihe narakoraga, arampamagara kuri telefone arambwira ngo ninjye wazanye uwo mujura kugira ngo yibe iyo modoka. Namuzanye ari umukanishi kugira ngo ayifungure piyesi par piyesi, nko kugira ngo ubutunzi bwe mbushyira abapasiteri. Arambwira ngo ubu noneho rero tugiye gutandukana n'uwo munsi wa nyuma, ibyajyaga biba tukongera tukiyunga ntibizongera. Icyo gihe itangazo riraba arabimbwira, ndavuga inti ibintu ntibishoboka, atangira bibwira n'abagenzi be bo mu Bayisilamu, bagenzi barababwira nti ibintu ntibishoboka, ngiye nkumva sindi kubifata nk'ukuri. Niho yaje kubyemeza, araza arambwira ati ndaza kukwereka ibimenyetso by'uko ari byo. Icyo gihe ndabyibuka, ndataha, yanga ko ninjira mu nzu. Yari yabwiye abakozi ngo bankingirane bakinga kuri gate, bafungiye bashyiraho ingufuri. Mpageze ndabahendahenda ngo mwamfunguriye mvuye mu kazi. Abana nibo bageje kuri gate bambona bakarira bati mama niyinjire. Umukozi biramucanga, bimucanze kwa abana bariraga banshaka, aramfungurira ninjira mu gipangu, ariko yababwiye ngo nimumufungurire. Ninjira mu gipangu, ubwo ahita abwira uwo mugabo w'Umusiramu nyine wari umugabo wanjye, abaramubwiye ati arinjiye kuko nta kundi nagombaga kubigenza, abana bariraga. Ese aza yiruka abageze mu rugo, atangira kunkubita nsohora. Byari bibabaje, yatangiye kunkubita nsohora, nanga kuva mu bana, we akingirana abana mu cyumba kimwe. Ngiye wankubita nzira ngo gusa ngo uwo mukanishi ngo yagombaga ngo gufungura ngo imodoka ngo nijye wamwohereje, kandi si umukanishi, n'umuntu wari wishe kwiyibira iyo modoka. N'igisambo cyari kije, ariko gusa icyo gihe maze iminsi mbwiwe n'Imana. Imana ari mbwiye nagiye gusenga, irambwira ngo igihe cyo kugira ntabwo nagiye gusenga, ubwo n'umuntu waje ansanga muri ako supermarket nari mfite. Araza ansanga mu supermarket nari mfite. Uwo mugabo yari umukozi w'Imana, anywa amata
amaze kunywa amata aje kunyishyura arambwira ngo nubwo wistandiye ukaba ugaragara nk'umusiramukazi inyuma ati mva ko ngiye Imana imbwiye irambwiye ngo ntabwo uri umusiramukazi ahubwo ufite ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo mu gahanga kawe ati Imana irambwiye ngo nturi umusiramukazi nubwo witandiye ufite ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo mu ruhanga ndavuga nti urambonye ati mwumva rero ukuntu Imana imbwiye irambwiye ngo misiyo irarangiye misiyo wari warajeho irarangiye ugiye kubibona mu minsi mikeya ko misiyo wari warajeho irangiye aho rero ibyo nari ndimo ndavuga nibwo nahise nkubitana nabyo by'uwo muntu wahise ujya kwiba iradiyo byo muri iyo minsi ubwo umuhanuzi yaramaze iminsi amvuye imbere nko mu cyumweru kimwe nibwo ibyo byahise bimbaho biva ngo ni igihe cyanjye nagombaga kumarayo ndi muri iryo shuri ndi kwiga cyari kirangiye hanyuma nibwo yankubise nkuta nsohora nkura mu bana nsohora njya kurara hanze mararana n'undi mwana nareraga habaga dusohorana ngewe nawe abana biwe akabagumana mu nzu turahararana hanze bigejeje nk'ejo mu gitondo nibwo yatangiye kwifashisha ako kana ko nareraga karagenda kagiye iwabo atangiye kwifashisha ubuyobozi ati nimuze namwica nkamukuraho namwica ubuyobozi buraza kuko murabizi ko muri iki gihe ibintu ingo zifitanye amakimbirane bakunda kubikurikirana kugira ngo abantu baticana babaraje bati bimeze bite basa nk'abamufasha ngo nimutamumfasha ngo amvira handa mwica bati rero wa mugore we urabivugaho iki ndavuga nti nakora icyo ashaka nta kibazo umuntu ntanshaka aravuga ko ari buze kunyica niba tanshaka nakigendera nta kibazo kubera rya jambo bari bakubwiye no cyane ko numva nari naribwiwe ariko nanone nawe ubwe yari maravuga ngo niba tamumfasha nga bamunkurira ha ndamwica bati wowe urabyumva ute mu bikorwa bishaka nta kibazo nta hantu ifite heri kwerekeza nta mama nta data nta mukuru wanjye nta hirya nta hino nta musaza nta hano umuntu afite kwerekeza icyo gihe n'ibyo ngibyo byose by'ubucuruzi byose ni ikitwa icyo cyose ntabwo twatera igikumwe byose byari mu maboko yiwe amazu byose byari mu maboko yiwe bati se uramusezera gutya aragenda gutyo barabaza babyita itaraka mu bayisilamu babyita itaraka bati rero anagomba guhabwa itaraka barabyandika bagira miliyoni bemeza zo bagomba kumpa zitaraka bamaze kubyemeza barabyandika mu ikaye nabo bayobozi bari bahari n'abagabo barabyandika ko bansenze banyirukanye barabyandika byose barabyandika hanyuma mu kanya kimara kunsenda ariko bari kunsenda bansohora ngo ngende aravuga ngo amafaranga ngo ntabwo ayampa ako kanya ngazayampejo ngo ariko ngo igitumye ashaka ko mpava ngo n'umutekano wiwe bo niba mufashe mbe mpavuye hanyuma tuzahurire ku kagari amafaranga y'imperekeza ngende itaraka abana twe twavuganye ko abana nabatwara ariko icyo gihe we yashagaga kubagumana noneho ayo mafaranga nyine akayanyima agize amahirwe abonye rero nsohotse n'ubuyobozi bwabyemeye icyo gihe amafaranga yose ayanyima arayanyima burundu birarangira mpita ntangira rero mu buzima bundi kuko nababwiraga ngo naciye mu buzima ubuhamya bwanjye buri mu byiciro bitandukanye nese nca mu bundi buzima mfata umudamu wari wiyubashye nubwo naryaga inkoni nkarya igiti ariko ibijyanye n'ubundi buzima bundi wasaga neza cyane ndatangira njya gucumbika mba mu buzima bucumbika ubwo rero n'ubundi buzima bwandiye nabwo nahuye nabwo bw'umubabaro mwinshi mufata uwo mudamu wagiraga abakozi babiri batahaga heza uwari wo ajya gucumbika hano bakanga gucumbika hari abiranga gucumbika bari ubwo kuva icyo gihe bamaze kunsenda banyirukanye anyimye niyo mperekeza y'amamiliyoni yari yanyandikiye naciye ntise njya mu buzima bwo gucumbika n'iki ni ugukomangira umuntu wancumbikiye ko nafite gukora ni ugukomangira umuntu wancumbikiye utanamuzi wampaye icumbi urinde ugatangira ukisobanura abana ubwo urumva yabagumanye yabanyimye kuko nta nicyo ntabwo yari bubame kuko azi ko nta nicyo ndi bujye kwirukana nabo ku gasozi se ndatangira ndacumbika nabwo n'ubuzima bwandi butari bworoshye uwo mbonye mubwi ntiwacumbikira ijoro rimwe uwo mbonye akanyemerera ibyumweru bibiri uwo mbonye akanyemerera bitatu uwo mbonye
ndacumbika ndagenda nsubira hasi mu buzima butari bworoshye bwo gucumbika ntabwo bwari bworoshye nanjye ndagenda ndatangira nkorera abandi mu mubabaro utabasha kumva n'abana banjye nari nsize n'urugo rwanjye nari nsize ariko niho niho natangiye rero gushaka Imana na noneho ndayishaka byimazeyo kwisenga ay'iminsi 40 ay'icyumweru ay'iminsi 30 amasengesho ndatangira nshaka Imana aho niho haviriyemo gukura mu buryo bwo mu mwuka ngira Imana ngo wandengera Mana wandengera nanjye ukansubiza agaciro wandengera nanjye ukampanagura y'amarira izo mpinja nari nsize wandengera Mana nasengaga amasengesho avuga ngo wandengera Mana ndasenga niho havuye rero gukura mu buryo bwo mu mwuka niho havuye mu buryo bwo kwaguka mu buryo bwo mu mwuka ariko mbabaye mu buryo budasanzwe nawe yaze gucumbika wancumbikiraga ejo se wancumbikiraga ejo bundi uri umudamu warihaye nawe wavuye sinanakodeshaga natahaga mu rupangu rwiza urabona kuko wacumbikaga kandi rwose hari nk'abantu babona umuntu afite ibibazo bagashaka kumukoresha ibyaha ntabwo ahuraga n'imbogamizi icyo gihe ikintu nahise njyamo cyane ni kirokore urumva nahise ngenda cya kindi kimwe nasotse aricyo kinsohoyemo aho ngaho banyirukanye kubera uburokore bwanjye nyine urumva nibwo n'ubundi nahise ngenda buraguka icyo gihe ibyo ngibyo nta wari bubashe kumboneramo umwanya nanjye ubwenge bwanjye ntabwo byari bubitekereze kubera yuko icyari kiri imbere no gushaka Imana kugira ngo nanjye ndebe ko yandengera nanjye gifite yanyota yo gushaka Yesu ndasenga Imana yo kabyara ntabwo ikoze isoni kuko yari yarambwiye ko itakoze isoni kandi rero niko kuri koko ntabwo igikoresheje umuntu utigishije amashuri abaho nayo nayigira amashuri Imana yo mu ijuru yaranyigishije kandi ayo nize yatumye mpinduka icyo ndi cyubakana kanya wayitwayemo neza hanyuma ndashimaniza kongera kungarurira agaciro kanjye yongera ingarurira icyubahiro nari narabuze yongera ingarura agaciro yongera ingarura ibyishimo yongera ingarura umunezero n'uwo ntari mfite n'uwo ntigeze Imana yongera wubaka uwo munezero urongera uraza kuri njyewe uza gute rero Imana yaje kungirira neza nyine nanjye urumva kugira ngo ugeraho ushumba abantu umushumba w'abantu Imana bakugiriye neza abantu bakugirira icyizere yuko bahagarara imbere bakagutega amatwi bagera muri magana ngahe bose baguteza amatwi n'iby'agaciro nuko Imana y'amahoro iba yarakubatse kwa kundi nakubitirwaga ku mihanda ya kaburimbo kwa kundi nakubitirwaga muri gare ho ntiyago nabibabwiye nigeze nankubitirwa muri gare imyenda incikiraho nambara ubusa muri gare kwa kundi natashwaga agaciro hari naho nageze aho ngaho ncumbikirwa muri salo de coiffure nakubiswe ni byinshi nk'ubu kwa komaze kubinyura ni byinshi salo de coiffure nancumbikira ijoro ryose turashimana ko wabivuye ibyo byose mbivamo Imana ingarurira agaciro ndetse nabo nababarijwemo aka kanya kanona harimo bamwe bantelefone bakambwira ati nukuri yewe mama Runa dushimye Imana yakugiriye neza usiko tukubona siko tukwibuka ukubitirwa siko tukwibuka usuzugurirwa gutya siko tukwibuka ukandagirirwa hejuru gutya amadamu biyonge w'abasiramu bati nukuri dushimye Imana yakugiriye neza shimye Imana rero igigaragaza ibendera ryayo ikarizamura ikavuga ngo naho nababazwa ntabwo nzigera mu babaziteka kandi kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima k'umukene ajyaza nonaha akaza gusubiza mu mahoro uwo bacunura ingona Imana ishimwe ndabwira abantu mbabwira nti wowe urushye kandi uremerewe nutuze izera Imana yisenge yikomereho kubwo kumunyagwa k'umunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima k'umukene none harahagutse azanywe no kugushyira mu mahoro amen nakuvuga ngo muri na minsi harimo nk'imiryango ifitanye ibibazo nihe nama wayigira nkawe abiciyemo icyo nabonaga Yesu wandengeye akandindira hari abayisilamu nagombaga kuhagwa nasimbutse impfu nyinshi nanjye mbyirebera n'amaso nagombaga kuhagwa nagombaga kwasiga ubuzima ariko narabibonye ko nasimbutse impfu nyinshi mbireba gutya n'amaso ko nagombaga kuhagwa ariko Yesu ankomeraho na nyuma rero icyo mbwira abantu
bafitanye ibibazo mu ngo, igihe baba badapfa iby'imyemerere bapfa n'ibindi. Icya mbere nababwira ni ugusenga Imana, kuko iyi Imana ibirimo ibasha gufata utameze neza ikamugira mwiza, ibasha gufata udafite iyo mico myiza ikamuhindura muzima. Icya mbere ni Imana, kuko harimo Imana byose birashoboka. Hanyuma ikindi bakareba aho batarimo barumvikana, bakicarana bakaba babivuganaho, ese ni imyemerere, ese ni imico tudahuje, niki kiri gutuma bimeze gutya, kuko harimo ingaruka zimwe na zimwe zitari nziza. Kuko nk'ubu nkanjye izo ngaruka naba narakuyeho muri ubwo ngubwo no kuba ntabana n'abana banjye. Uvuga ngo wenda nk'ubu nk'umukobwa n'umusore bakundana ariko badahuje idini, kuri wowe wumva babana badahuje idini babyemeranyijwe, ariko umwe akumva yuko azabasha kumubwira ngo azabasha kujya gusenga ahiwe n'undi akajya ahiwe, babyemeranyijwe nta kibazo, atazamuhinduka, babana nta kibazo. Pastor, abantu bashobora kuzifuza kukubona, ese bakubona gute? Nibaza kumbona ntago byananirana. Nawe umunyamakuru tugiranye ikiganiro wazabangezaho ukabaha nimero yanjye, kuko ndakeka ko uyifite, ndahamya ko uyifite. Nzabaha nimero yawe ndetse mbayobore naho kurusengero. Yego. Dusoza iki kiganiro, wasengera abakurikiye Afrimax TV, harimo abafite ibibazo bitandukanye, ukaba wagira icyo ijambo ryabafasha muri ino minsi. Nta kibazo, twasenga hamwe no kwizera, byose birashoboka. Kandi uyu mwami dufite ategeye ibiganza buri wese, abaziwe arabakira kugira ngo abagire neza. Uri Imana y'amahoro, uri Data twese mwiza, uri Uwiteka n'izina ryawe, urahambaye, urera. Ndagushimye kubw'aba bavandimwe baje hano, ndagushimye kubw'aka kazi kabo ko baje kugakora, tugatambutsa ubuhamya bwacu. Twabashije guca muri ubuzima bwari bukomeye, ariko tukabana n'Imana. Ndagushimye kuko wabashoje. Hanyuma rero kuba duteza amatwi nabo ubagirire neza, abari guca mu bikomeye, abari guca mu bibazo, abari guca mu bibagoye, abari bumva bihebye, abari bumva batentebutse, ndagira ngo Nyiringabo Imana wongere ubakomeze, wongere ubafate. Kandi tuzi ko gutabarwa kwacu nta handi guturuka ku Uwiteka Imana Nyiringabo yaremye ijuru n'isi. Amina, haleluya. Ndahamya neza yuko wa munsi igihe Abayisirayeli barebaga inyanja, ntabwo bari bazi neza ko bazayambuka. Hari igihe abantu bareba ibibazo barimo tubishushanye nk'inyanja, bakabona ko batazabasha kubivamo, bakabona ko batabasha kubirangiza, ariko haturutse Imana yo mu ijuru iraza itandukanya inyanja, itandukanyije inyanja. Abayisirayeli barambuka bagera hakurya, ngo bararirimba, bahimbaza Imana, bashima Imana. Haleluya, shimwa Yesu Kristo. Nanjye niko ndi guhamya Imana, ndimo ndavuga ko hari inyanja kera ari ndi imbere, mbona ntabashije kuyambuka, ariko Yesu yari yinyambukije, yatandukanyije inyanja, tandukanya inyanja y'abantu bari imbere, bari bateze iyi televiziyo amatwi, tandukanya inyanja y'ibibazo barimo, tandukanya inyanja y'ibibazo bafite. Mu izina rya Yesu rifite ubutware n'ubushobozi, rengera abantu, bakomereza amaboko, batabare. Buri wese n'icyifuzo cye, buri wese nahasha gushaka kukubona, umwiyereke, ubagire neza. Gira neza isi muri rusange, gira neza u Rwanda rwacu, kuko uri Data twese mwiza. Amahoro y'Imana ganze ku bantu bawe, ubwiza bw'Imana buganze ku bantu bawe, ngaho bagirire neza. Mbasabiye umugisha, basabiye kubana n'Imana, basabiye amahoro y'Imana, basabiye umugisha w'Uwiteka Imana Nyiringabo ubagereho, ngaho bagirire neza. Ni mu izina rya Yesu mbisabye niseye, amen. Pastor, murakoze cyane kukwakira. Nshuti bakunzi ba Afrimax TV, ikiganiro cyacu nahangaha tugisoreje. Twibutse ko ikiganiro mwagitwagaho nanjye Kamana Elias. Mushaka gukomeza gukurikira ibiganiro bya Afrimax TV, ukanda subscribe, ukareba iruhande rwaho hari akazogera naho ukagakanda. Ukomeze kunogerwa n'ibiganiro bya Afrimax TV.